mwaramutse muraho neza mwese. Ndishimye kuba ndi kumwe namwe uyu munsi. Bambwiye kandi ko bantumiye no mu kanya ko ari ukuganira. Niyo mpamvu ntari busome disikuru. Disikuru ntabwo ari ukuganira. Kuganira ubwo namwe amaherezo muri bugire icyo muvuga. Ikinshimishije rero muri uku gutumirwa hano no guhura namwe hano, byavuzwe nyuma ya Ramadan habaho kwishima, habaho gusangira, habaho gusabana, ari byo mwizihiza twese twaje muri ibi bya Eid al-Fitr. Ibyo rero bikaganisha noneho no ku mateka amwe yavuzwe hano, amateka muri rusange y'amadini n'amatorero mu gihugu cyacu, harimo n'idini rya Islam. Abayisilamu bagize amateka y'umwihariko, bagira n'amateka basangiye n'abandi muri iki gihugu cyacu. Ariko ikigaragara cyane ni ibyo dusangiye twese. Kuriya gutotezwa, kubuzwa amahoro kw'abayisilamu byabaye ku ruhande rumwe by'umwihariko, ariko ku rundi habaho gutotezwa kw'abandi benshi, ndetse ku buryo duhuriyeho. Ibi byose rero, impinduka yabaye mu gihugu cyacu n'impinduka zijyanye n'imiyoborere na politiki igihugu cyacu ubundi nyine cyari gikwiye kuba gifite, ariko cyabuze imyaka itari mikeya, myinshi cyane. Ubu rero ni inzira yo guhindura ubuzima, guhindura imiyoborere, guhindura amatwara, igihugu cy'u Rwanda kigatera imbere, abanyarwanda bose bafite uruhare, ntawe utotezwa, nk'uko bikwiye n'ubundi. Byinshi mushimira bishimirwa kubera ko bitari bihari, ariko ubundi iyo umuntu akoze igikwiriye kuba ari cyo gikorwa, ntabwo aba akwiriye kubishimirwa cyane, kuko niko bikwiriye kuba bigenda. Ariko ibyo ko atari ko byagenze rero, niyo mpamvu abantu ngira ngo bavuga bati habonetse noneho abakora ibikorwa bikwiriye
ariko ibyo nabyo bigatuma byatwibutsa ko abantu bose bakwiriye kubigiramo uruhare, bakwiriye kubyitabira. Ku bayisilamu rero, amateka maze kuvuga, mwasangiye n'abandi ku buryo butandukanye mu gihugu cyacu. Kugira ngo bihinduke bizagomba ko namwe mubigiramo nyine uruhare. Kugira ngo u Rwanda ruhinduke, abanyarwanda bose bagomba kubigiramo uruhare. N'ibi by'amadini, kugira ngo minisitiri amaze kubivuga, n'abandi babanje kuvuga babitugejejeho, kumva ko tugomba gushyiraho uburyo amadini akwiriye kuba akora. Nta nubwo ari amadini gusa, ariko ubu turavuga amadini n'ibindi wenda ndaza kubigeraho. Amadini n'amatorero, ibyo ashinzwe ubundi birumvikana, nta n'udakwiye kubishyigikira. Ariko kugira ngo bigende neza, muri ayo madini ubwayo n'amatorero ubwayo, akwiye kubanza agakora neza, agakora ibikwiriye kuba bikorwa. Uburyo bwashyizweho n'inzego za leta kugira ngo ibyo bifate umurongo muzima, byari ukubuza abantu, ntabwo biri mu bayisilamu gusa, cyangwa ntibyabaye mu bayisilamu gusa, byabaye no mu yandi madini n'amatorero. Ugasanga umuntu yihishe inyuma y'idini, inyuma y'itorero, ashyizeho ikintu kigamije inyungu ze no kwambura abandi. Ugasanga ibintu byose abantu ushatse wese ashyiraho, ni nko gushyiraho ahantu bariyeri, ugahagarika abantu, ukabeshya icyo ari cyo, ugatangira kubavanaho umutungo wabo. Uti ntabwo urenga aha utabanje kuzana uyu mutungo. Ntabwo rero bikwiriye kuba bikorwa mu dini iryo ari ryo ryose. Ibyo bitandukanye no gutoteza amadini cyangwa amatorero. Iyo ushyira ibintu mu buryo, iyo babwira atari ku bundi ko tuzi ko idini riberaho cyangwa ryabayeho kugira ngo rigire rishya, rikora akazi k'inyigisho ko kugana abaturage, kubafasha nk'ibyo bavuze no mu bayisilamu mukora, mwashyizeho uburyo bufasha mu burezi, mu buzima, mu bintu bitandukanye. Ni ibyo nyine bikwiye kuba bikorwa. Ahubwo ntabwo ari ukwambura abantu, ntabwo ari ukwambura abantu ngo bibuze abantu ubuzima, bibambura ibyabo, abantu bake bikize aba aribo batera imbere. Ibyo byarabaye hose mu madini, hose no mu matorero. Twe niyo mpamvu twashyizeho uburyo nka leta yo kuvuga ngo ariko reka twumvikane namwe, ubundi hari ibikwiye kuba bikurikizwa, byubahwa kugira ngo akazi gakorwe neza. Ni ibihe tubyumvikaneho, hanyuma wa wundi ushinga idini mu gitondo rikirirwa risahura amanywa yose, byagera nimugoroba ukabura aho ririgitiye,
ibyo ntabwo byose mwumva byaba mu bantu koko. Ibyo ntabwo biba bikiri idini, biba byabaye ikindi kintu. Abantu babyumvise nabi bamwe, ariko byo ntabwo ari benshi, ni bake. Batangira kuvuga ko u Rwanda rutoteza amadini, amatorero, ibiki. U Rwanda, akazi kacu, politike yacu, imyumvire yacu ni ugushyira ibintu mu buryo bukwiye. Ntawe tubuza amahoro na busa. Niyo mpamvu n'amateka y'abayisilamu twagejejweho cyangwa dusanzwe tuzi uko batotejwe mu mateka, ibyo byarahindutse, tuzakomeza kubihindura byanze bikunze. N'abandi bose batotejwe murabazi, bikajya no mu moko yacu, bikajya no mu turere, bikajya n'aho abantu bagatotezwa. Ibyo ntawe tugomba kubanza kubyingingira kugira ngo tubirwanye. Tugomba kubirwanya bigahinduka byanze bikunze. Iryo ni ihame, ibyo ni inshingano dufitiye igihugu cyacu, dufitiye abanyarwanda bacu. Ndetse n'umunyamahanga n'uwavuye hanze akaza hano mu Rwanda, nawe agomba kumva ko akurikiza ubwo buryo bw'abanyarwanda bashyizeho kugira ngo ibintu bitungane, dutere imbere uko dushatse. Rero Abayisilamu kuri uyu munsi twaje gusabana no kuganira. Buri dini, buri gace k'abantu, akarere cyangwa ibindi abantu bahuriyeho, iyo ibintu byifuzwa kugerwaho bishyizwe hanze bigaragara, nk'ibyo Abayisilamu bavuze, inzira barimo ni ibintu bifuza gukorwa kandi bigenda mu nzira yo gutera abanyarwanda imbere, yo kwiteza imbere nk'Abayisilamu. Ubundi twebwe inzego zacu, inzego z'ubuyobozi, inzego ziyobora iki gihugu, icyo tuba dushinzwe ni ukubatera inkunga uko bishoboka. Iyo nkunga rero irahari, izaboneka. Izaboneka uko ishobotse. Hari bya bindi by'ikinyarwanda, uzangaye gutinda. Ariko nta guhera, ntabwo bizahera. Ndabivuga nzi ko hari ibintu twigeze gusezerana, naje kumenya vuba aha ko bitakurikijwe uko byari bikwiye. Ubwo ibyo ndabyibaraho nk'umwenda ngomba kwishyura. Hari ibyasezeranijwe ndetse kera muri 2011.
ibyo byaratinze ariko ntabwo bizahera. Biraza gukemuka vuba aha ngaha. Hari ngira ngo aho mwashakaga no kubaka inyubako zikubiyemo ibintu bitandukanye, ngira ngo zimwe mufite yabivuze. Ntabwo nzi aho byaheze, sinzi impamvu abantu batabirangije, ariko biraza gukemuka vuba. Bimwe nta nubwo bikomeye. Hari ahantu ngira ngo bagombaga kubaguranira ikibanza, niba nibuka. Gusa kugurana se ikibazo kiri hehe? Ibyo nabyo bigatwara igihe kinini kimeze gute. Hanyuma indi nkunga irimo uburyo bwafasha kugira ibyo bwubaka, ibyo rwose ntabwo uyu mwaka uzashyira bitakemutse. Ibyo biraza gukemuka, ntabwo nzagaruka hano mubinyishyuza. ahubwo tuzagaruka hano ari jye ubibishyuza icyo mwabikoresheje. Nijye uzaba ubishyuza. naho ubundi nta muryango utabamo utuntu n'utundi no kutumvikana n'iki, ariko no mu muryango wanyu w'Abayisilamu nituramuka twabaye mujye mumenya uko mwicara mukadukemura. Hanyuma mukagira amahoro, mugatanga n'amahoro no ku bandi no ku gihugu. Ibyo kandi niko bikwiriye no mu yandi madini, no mu yandi matorero, no mu muryango nyarwanda. Dushaka umutekano, dushaka ubwumvikane, twifuza no kuba twatera imbere nyine bishingiye byubakiye aho ngaho. Mwakoze rero kuntumira kuza kubana namwe, gusabana namwe kuri uyu munsi. Hanyuma mugire umunsi mwiza, mugire n'ibikorwa byiza biteza Islam imbere. Ubwo Abayisilamu iyo bateye imbere n'igihugu kiba giteye imbere. Mwakoze cyane rero, mugire umunsi mwiza. Murakoze cyane Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turagushimira cyane ku ijambo ryiza tugejejeho ndetse n'ubusabe bwacu mwakiriye. Imana ibishimire kandi izabibahembere. Uyu mwanya rero tugiye kuwukoresha mu kuganira, tugiye kuwukoresha mu biganiro bitandukanye nk'uko bamwe mu Bayisilamu n'Abayisilamukazi bateraniye hano bari babyifuje. Tukaba twatanga umwanya muto ku bantu bake, ku bafite ibibazo, abafite ibyifuzo,
mu gihe turi kumwe na nyakubahwa perezida wa repubulika tukagira ibyo tumugezaho mu mwanya muto. Ufata ijambo arajya avuga amazina arase ku ntego. Reka duhere kuri kino gihande cy'inyuma yacu. Uwa mbere yabonetse. Murakoze ko mu mwanya. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kumpa uyu mwanya wo kuganira muri kino gitaramo. Nyakubahwa perezida wa repubulika, nitwa Rugema Ramazani, ndi umuturage wo mu karere ka Nyarugenge, umujyi wa Kigali. Mfashe uyu mwanya muri iki gitaramo nyakubahwa perezida wa repubulika kugira ngo nongere mbashimire. Nyakubahwa perezida wa repubulika, ubwo mudusura muri 2024, umwe mu bayobozi bacu akabasaba ko mwazifatanya natwe kwizihiza uyu munsi, twumvaga mu by'ukuri dushingiye ku mwanya wanyu mukeya n'akazi kenshi mugira, ntabwo nyakubahwa perezida wa repubulika twizeraga ko uyu mwanya muza kuwubona ngo mutugenere. Uko 2024 na none 2026 itangira, n'akazi mugena nyakubahwa perezida wa repubulika murumva ko harimo umwanya mutoya. Ndagira ngo rero mbikuye ku mutima kandi mfatanyije n'abayisilamu bari aha bose, twongere tubashimire nyakubahwa perezida wa repubulika. Ndongera gusubiramo ko imvugo yanyu ariyo ngiro nubwo mwabitweretse inshuro nyinshi. Nyakubahwa perezida wa repubulika, abayisilamu bo mu Rwanda ariko by'umwihariko ab'i Kigali mu murenge mu karere ka Nyarugenge twari tubakumbuye. Ndagira ngo munyemerere nkoreshe nyakubahwa perezida wa repubulika ijambo natiye ahandi ku muturage w'igikundamvura, nongere nsubiramo ngo muturi imbere tubari inyuma, haki ya Mungu. Tuzumva impanuro zanyu kandi tuzakoresha uko dushoboye kose mu rukundo muduha, mutugaragariza, natwe dukora iyo bwabaga, tubafashe mu kubaka u Rwanda twifuza. Murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kuri uyu mwanya mwampaye. Okay. Buriya ntabwo ari uyu munsi turi kumwe gusa. No muri Ramadani twari kumwe. Yabaga turi kumwe. Murakoze cyane. Turacyakomeza n'abifuza kugira ibyo baganiraho cyangwa se batuganiriza. Reka noneho tuze kuri iki gihande cya hano hafi. Undi yabonetse. Nyakubahwa perezida wa repubulika, amazina yanjye nitwa Nsanzumuhire Jean Claude Shafi, nkaba ntuye hano mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali birumvikana. Nkaba ngize amahirwe rero adasanzwe yo kugira ngo mbone umwanya wo kongera kubashimira kimwe n'abanyarwanda twese muri rusange, tubari inyuma aho mwadukuye hasubiyemo kenshi, havuzwe imyaka myinshi. Nyakubahwa turabashimira. By'umwihariko
havuzwe byinshi ariko byatumye nifuza kugira icyo ngaragaza muri byinshi bishimangira ko ibivugwa biba ari ukuri kandi biba ari impamo. Mu mabyiruka yanjye nakuze nkurira muri sosiyete itari y'abayisilamu y'abandi banyarwanda mu myizerere y'abakristu. Ubwo nari umujene, umusore mutoya, ngira amahirwe yo kumva indi myizerere yo mu zindi gahunda zindi harimo n'ubusilamu. Nza kuba umusilamu hari muri 2012. Abambaye hafi mu bamenyi b'abayisilamu bangira inama yo kugira umwanya muto mfata kugira ngo nige, cyane ko idini riri mu rurimi rw'Icyarabu. Nafashe uwo mwanya ndiga, hanyuma niga ubutumwa bwiza bw'amahoro, ubutumwa bwiza bwa Islam bwigisha umuco w'urukundo n'impuhwe n'ibyiza byinshi nk'uko twagiye tubyumva dusanzwe tunabyumva. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, igituma mfashe uyu mwanya nagira ngo mvuge ko nubwo hari ibyiza byinshi, cyane cyane hari n'ibindi bijya biza kugira ngo bidobye binasubiza inyuma gahunda y'ubumwe bw'abanyarwanda, gahunda mwashyizemo ingufu ku myaka 31 kugeza ubu. Ngira ngo nibutse abari kubyiruka n'abantega amatwi kugira ngo bongere bakanguke, icyo kintu bakirinde kuko cyambayeho kinangiraho ingaruka, ntinya ko cyagira n'abandi kibaho. Hari imyumvire rero yaturutse hanze, aho abantu baza bigisha imyumvire y'ubutagondwa, imyumvire y'iterabwoba, imyumvire y'ubuhezanguni. Niba mubyibuka nyakubahwa, mu mwaka wa 2016 imyaka irajya kuba 10, muri sosiyete yacu y'abayisilamu hajemo icyo kibazo, ndetse nari maze imyaka mike njye ubwanjye mbaye umusilamu, ariko nyakubahwa cyangizeho ingaruka kugeza ubwo nisanze muri ba bantu 40 n'abandi bakurikiranywe n'ubutabera. Ariko nkaba nshimira inzego z'ubutabera, yaba njye ubwanjye n'abo twari kumwe, koko twamenye neza ko ubutabera bwacu bw'igihugu cyacu bukora kandi bukorera mu kuri. Nagira ngo mbibashimire nyakubahwa. Ntabwo nari nzi ko umuntu yarenganurwa ku gipimo nk'icyo nabonye, ndetse abo twari kumwe bari 40 basaga 25 muri twebwe bararenganuwe koko bababere, ndetse n'abandi bahuye n'amategeko, bahuye no kugirwa inama, ndetse baregerwa bahabwa ibihano bitoya. Abenshi muri bo nyakubahwa barabirangije, ubu bari hanze bari kubaka igihugu, n'abasigayemo basigaye igihe gito bakaza hanze. Nyakubahwa mbibashimiye mbikuye ku mutima, ubutabera bw'u Rwanda burakora kandi bukora neza. Asante sana. Nagira ngo nsoze nkangurira urubyiruko rw'abayisilamu kutumva no kudatega amatwi no kudaha agaciro ubutumwa buturuka hanze bubangisha ubuyobozi bw'igihugu, bubangisha ubuyobozi bubayobora mu idini, yaba muri sosiyete y'abayisilamu no muri sosiyete zindi zitari iz'abayisilamu. Dufite urugero rwiza rw'ingaruka mbi z'inyigisho zo guca abantu mo ibice, zashingira ku madini, zashingira ku moko, zashingira ku bintu bitandukanye. Nyakubahwa, bwari ubutumwa bwanjye, bumaze imyaka 6 ndi hamwe n'abanyarwanda nubaka igihugu hamwe n'abandi. Mbashimiye mbikuye ku mutima. Urakoze cyane. Arakoze cyane. Reka dukomeze gahunda zacu, twongere turebe hano mu bice by'inyuma. Hariya niba hari ufite ijambo nawe.
Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, murakoze kumpa uyu mwanya. Amazina nitwa Nzeyimana Abubakar, nkaba ndi umuyobozi w'Abayisilamu mu karere ka Rusizi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'uko nari maze kubivuga, ndi umwarimu w'idini mu by'iyobokamana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu mwanya nshimye ko hari ibyo mwari mukomojeho bigendanye n'amadini ndetse n'umurongo mwiza ubuyobozi bwacu bwahaye amadini cyangwa se inzira nziza amadini akwiye kuba agenderaho. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu minsi ishize ubuyobozi bwacu bwiza bw'igihugu bwagennye ko nanone abahagarariye amadini n'abavugabutumwa muri rusange kugira ngo batange ibikwiye kandi binoze. Ubuyobozi bwacu bwagennye ko abavugabutumwa bakwiye kwiga amashuri y'iyobokamana by'umwihariko bakaba bujuje ibwiriza ry'uko bize kaminuza cyangwa se basoje kaminuza mu bigendanye nanone n'imiyoborere myiza y'amadini. Bityo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nkatwe Abayisilamu bo mu Rwanda ntabwo dufite kaminuza ya Kisilamu idufasha kuba nanone twakwigamo nk'abavugabutumwa kugira ngo nanone dutange ibikwiye nk'uko muhora mubidukangurira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, niyo dushaka kujya kubahiriza iryo bwiriza ryiza n'iryo tegeko riri mu nyungu zacu n'inyungu z'Abanyarwanda, bidusaba kujya mu bihugu bya kure cyangwa se nanone mu bihugu by'abaturanyi, ariko nanone bikatugora haba ari mu buryo bw'urugendo, mu buryo bwa mikoro ndetse no mu buryo bundi bugiye butandukanye. Ariko nanone nta nubwo ari ikibazo cy'uko bitugora mu buryo bwa mikoro gusa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nanone bimaze kugaragara ko na bamwe bajya gushaka ubwo bumenyi mu bihugu bya kure nanone bahakura n'iyindi mico ihabanye n'indangagaciro ndetse na kirazira z'Abanyarwanda. Bityo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nk'Abayisilamu bo mu Rwanda turasaba leta tubinginga yuko natwe twafashwa kugira ngo tubashe kuba twagira kaminuza ya Kisilamu mu Rwanda. Birumvikana muri bya bindi twavugaga byo gufashanya tukareba uko twashyiraho uburyo, n'icyo gikwiye kuba kiri mu bizigwa, tugashakisha uburyo ko bishoboye, uko tubishoboye, uko bishobotse. Inzego z'uburezi n'iz'amadini, amadini asanzwe nayo agira n'uruhare mu burezi, tuzafatanya turebe ubwo ukuntu ibyo byakunda kandi n'ukuntu wabisobanuye birumvikana, ingaruka zabyo zo kutagira uburyo nk'ubwo bw'amashuri burumvikana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu mbabarire nsoze, ariko turabashimiye cyane. Perezida wa Repubulika, enyanya bwenene. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashi. Mu gusoza nanone Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nari mfite ubutumwa nahawe n'Abayisilamu by'umwihariko b'i Rusizi. Bambwiye ningira amahirwe yo kubona umwanya
wo kuganira namwe ko ndi bubashimire cyane ku bw'amahirwe n'umugisha n'ubuntu mwatugiriye by'umwihariko nk'abayisilamu b'i Rusizi kuba mwaradufashije mu dutera inkunga yo kubaka umusigiti mwiza uri Kamembe, ukaba ari umwe mu misigiti 3. Uwo musigiti mwaduhayemo inkunga muradufasha mu buryo bwo kuwubaka. Ni umusigiti ndahamya ko ari umwe mu misigiti 2 cyangwa 3 myiza dufite muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Turabashimira cyane. Ubarikiwe baba wa taifa. Asante sana. Ibyiza biracyari imbere, biraza. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ati byiza biracyari imbere, ni ibyo kwishimira, ni iby'agaciro nk'abayisilamu. Reka dusoze rero ku mwanya nyakubahwa yari yatugeneye, ariko turafata undi muntu umwe muri kiriya gihande. Protokole niba ihari yadufasha kuduha umuntu umwe muri kino gihande, noneho bakamuha mikoro akagira nawe icyo atuganirira n'icyo atubwira. Murakoze. Protokole nidufashemo byihuse. Ongereho undi umwe cyangwa babiri. Murakoze cyane. Nyakubahwa wa Repubulika y'u Rwanda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amazina yanjye nitwa Batamuriza Fauzia, nabaga muri South Korea, ariko ubu ngubu ntuye Nyamirambo, ni naho nakuriye Majengo. Ndabanza gushimira Perezida wacu Paul Kagame, warakoze kutuhesha icyubahiro n'agaciro mu gihugu cyacu no hanze y'igihugu cyacu, amahanga yose. Jewe navuye mu Rwanda kera, ariko icyanyemeje ko u Rwanda ruteye imbere n'amahanga yo hanze none hasigaye rwifuza, nakinnye filime n'Abahinde n'Abazungu bandi, bampa ibyo kuvuga muri iyo filime, barangije barambaza ariko uva mu kihe gihugu? Ndababwira mva mu Rwanda, ndi umunyarwandakazi. Bahise bambwira ngo uriya perezida wanyu turamukunda, igihugu cyanyu gifite isuku, watubabariye ibyo wagombaga kuvuga mu Cyongereza ukabivuga mu Kinyarwanda kugira ngo n'u Rwanda rumenye iyi filime yacu. Narabikoze, ntaravayo no hanze, kweri mu Rwanda filime bari barayibonye. Ndashima Perezida wacu ku kazi keza ukoze kutuhesha icyubahiro n'agaciro. Service mu mahanga, iyo uvuze kuri umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi uhita ubona service vuba cyane, ariko kubera akazi kawe keza ukoze n'amahanga yose ashima, niyo mpamvu tugira service vuba. Jewe Perezida nyakubahwa wa Repubulika y'u Rwanda, naje mfite proposal yanjye, nagerageje kubona ukuntu nakugeraho ndabibura, ariko today is my day. Twabonanye. Today is my day. Ndasaba umpe chance tuhure nkuhe proposal yanjye. Hari abamfasha mu kazi, ndashaka ko bazagushaka mubonane. Hari abamfasha ku kazi barakwegera, hanyuma bazashyireho uburyo iyo proposal yazangeraho. Thank you so much. Thank you so much. Urakoze cyane Perezida wa Repubulika y'u Rwanda.
murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika yari yatwemereye ko twaha abandi bantu babiri umwanya bafite protokole rero yadufasha byibuze tukongeraho umuntu umwe bitewe n'uko gahunda zihutirwa. Hano mu cyubahiro hari umusaza wasabye ko tumuha umwanya. hari umudamu hariyo wafashe mikoro ugiye kuvuga. Nyuma y'uriya mudamu turasoreza kuri uyu mubyeyi niko gahunda. Murakoze cyane. Mikoro yanze mumwihutishirize mikoro. Murakoze. Amahoro y'Imana abane namwe, Your Excellency. Nashakaga gushimira cyane RMC ko yarateguye iki gikorwa. Ntabwo ari buri gihe umuntu abona Perezida wa Repubulika imbere y'amaso yo kugira ngo tubashe kumubwira directly. Your Excellency, mwatubwiye ko ubutaha mwe muzakora ibyanyu mukaza mutubaza twari icyo twakoze. Njye nashaka gusaba, wenda ndibeshya ariko nibyo nabashe kubona, turasaba RMC ko yashyiraho urubuga website ya RMC aho ibintu byose bigaragara very clearly, tukamenya ngo komite ni iyi ngiyi. Nk'ubu magazanga ndi umudamu ariko ntago nzi ninde ushinzwe abadamu muri RMC. Hari abantu batazi ninde ushinzwe urubyiruko, turifuza ko mu bidushiraho bikagaragara tukamenya. Hano hari abayisilamu bazi ikoranabuhanga, sibyo? Babikora mu bahembe cyangwa ntimubahembe, dukora n'Imana tubone ngo porogaramu ziri gukorwa ni izi ngizi, gahunda iri gukorwa ni iyi ngiyi, kugira ngo babeho nk'uko Your Excellency mukunda kubivuga bivuga rwose birumvikana, ndetse abantu mukajya mubona aho mutangira ibitekerezo byubaka. Ngira ngo ubuyobozi burabyumva. Icyanyuma nashaka kuvuga nk'uko mu bivuze by'igitekerezo, twashaka gusaba nk'uko mu Rwanda habaho gahunda za leta, habaho na private sector. RMC twemerere muduhe amategeko tugenderaho, niba dukoze ikintu cyane kijyanye na Islam, yaba ari education, yaba ari business, yaba ari ubuhinzi, yaba ari ubworozi, mutubwire ngo amategeko ni aya ngaya, ariko mutwemerano bafite ibitekerezo babikore RMC without taking over, kugira ngo natwe tukontribue mu kubaka igihugu. Birasobanutse rwose. Mfite ibyifuzo bibiri bito cyane. Komeza. Your Excellency, hari ikintu kitubabaza cyane, wenda nuko tutasobanukiwe mwanadufasha rwose. The call to prayer ya mu gitondo iratubabaza kuba yaravuyeho. Harimo iki? Adana kuriya bahamagara abantu ngo bajye gusenga ntabwo bikibaho mu gitondo. Ntabwo bibaho. Your Excellency, turabemera ko ibyo biroroshye kubisuzuma nabyo bikaya. Indangagaciro z'umunyarwanda na kirazira bya kinyarwanda naho bitaniye n'ibya Islam, ahubwo Islam inarenzaho. Turabemera ko muduhaye urubuga. Islam ni ukuri zadufasha, ari mu kugira isuku, ari gukora business neza, ari kwita ku baturage. There's accountability n'ibintu bisobanutse, strategies zikora neza. Turasaba muduhe urubuga nk'uko mwaraduhaye RMC nayo iduhe urubuga. Murarufite rwose, nta kintu musaba. Yes, mufite uriya wari ukwiye kumumenya, ariko afite ibitekerezo bishobora gufasha kubaka. Hanyuma ibindi biraza. Local government, icyo kibazo muze kukiga murebe ikibazo ni iki. Murakoze cyane. Mutinya babakangura mu gitondo ni iki? Ubundi ari amasaha niyo yo gukanguka n'ubundi.
wenda narangiza iyo ibimuga biri hariya nabize kubihisha bariya mureke mwihorere gumaho ngaho gumaho ngaho bakuzanire gumaho ngaho baraza kuguha ijambo gumaho ngaho bakuzanire mikoro nawe niba mwashaka ijambo mugumaho baraza kubaha ijambo. murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika. ibiganiro byacu byaryoshye n'ibyo kwishimira, dushima Imana cyane. uyu mubyeyi protocol nimuzanire mikoro, bamuzanire mikoro. ari wa reka arangize hanyuma uraza kukubwira igihe uvugira, reka arangize. murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika. nitwa Sheikh Ibata Juma, nkaba ijambo ryanjye ntabwo ari rirerire cyane, ririmo gushima cyane cyane. nshimira Imana yaduhaye umuyobozi nkawe. icya kabiri nyakubahwa perezida wa repubulika, ndagushimira ijambo buri gihe ubwira abanyamahanga ba bandi baba bashaka kutujyana uko bashaka, ukavuga ngo sibo mana. ririya jambo iyo urivuze na Nyagasani uri mu ijuru arishima cyane. nyakubahwa perezida wa repubulika, iryo jambo uzarikomeze rwose. ikindi nyakubahwa perezida wa repubulika, ahantu ugejeje u Rwanda n'abanyarwanda, abashaka kwasubiza inyuma ni benshi cyane. ndagushimira ko Sankara na Rusesabagina wabazanye mu Rwanda ukabashyira mu bucamanza kugira ngo bagaragarizwe ko ibyo bakoreye abanyarwanda inyabimata ko Imana itabishimiye n'abanyarwanda ko batabishimiye cyane cyane, kandi ukaba warabahaye imbabazi kubera ko bazigusabye. mu izina ry'abanyarwanda ry'abayisilamu bose, Imana iratwumva burema. Imana iratwumva abayisilamu. iyo dutegeye Imana ibiganza, Imana iratwumva. tugusezeranije ko buri gihe mu masengesho yacu dusenge ya rusange n'aya buri muntu ku giti cye, ko tukuri inyuma tugusabira ku Mana kugira ngo uzageze abanyarwanda aho bifuza. iryo niryo jambo ryanjye nyakubahwa perezida wa repubulika. asante sana. murakoze cyane. protocol yadufasha guhereza bariya babyeyi mikoro. murakoze kuba mu mwanya nyakubahwa perezida wa repubulika. mfite agahinda kenshi ko kutakubona. nakwifuje imyaka myinshi. mfite imyaka 85. nitwa Sebazungu Yisa. dufite agahinda kenshi, abantu bamugaye turarenganywa buri munsi. wagira ngo urakambakambye mu muhanda, bati turagupakira, bagaterura bakanaga mu modoka. icyo kintu cyarambabaje cyane, buri gihe kinera agahinda. ndakuregera n'ubukene, ndakennye cyane, ndashonje, mererwa nabi buri gihe. turacyurirwa, turirukanwa, ntiduhabwe agaciro. birumvikana. Minister for Government, ukurikirane kesi ye neza. Imana iguha umugisha n'amahoro kuba uduha agaciro, ariko abandi bakakatwiba. twarababaye cyane. kwanza ubu nirukanwe ku musigiti wa Kacyiru, nta kosa mfite. uretse gato, abangaba baba bakwiye kuba bafite na buriya bugare bagenderamo bubafasha. impamvu butabageraho ni iki? ubundi habaho za porogaramu zifasha abantu kugera kuri ibyo ngibyo. abasigara inyuma basigara bate? mwagiye mukurikirana mukamenya
hanyuma n'ibyo bindi asaba by'ubufasha mumenye ubufasha akeneye hari uburyo bwo kumufasha. Birumvikana ibishoboka byose biraza gukorwa vuba na bwangu nta kibazo. Menye Doris. Undi we hari ibindi afite bitandukanye, hari n'undi nawe afite ibyo ashaka kuvuga. Nawe ni nk'ibyo. Umudamu we bite nawe ni ibyo navugaga ni nk'ako kagare abandi ntibashobora kubona bakabugenderaho. Burahari hari uburyo bwabyo ariko sinzi impamvu bitagera ku bantu. Mubumve bose hari n'undi wari uje inyuma, mubumve ibibazo byabo hari uburyo bwo kubikemura. Murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Natwe twese twateraniye aha, gahunda rero y'ibiganiro nahangaha. Hari n'abandi benshi bari nayo maze. Murakoze. Gahunda ishyireho uburyo bukurikirana bwumva ikibazo icyo ari cyo. Protocol nidufashe iduhere uyu mwana w'umukobwa mikoro. Turafata umwe muri runo ruhande n'umwe muri uru ruhande. Ari hano na hariya hejuru turafata umwe. Protocol nidufashe ibegereze mikoro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbere na mbere ndashimira Imana, ndashimira umuyobozi w'igihugu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Umutima wanjye uranezerewe cyane cyane, ni ubwa mbere mpuye namwe amaso ku maso. Nari narabisabye Imana mu masengesho ya buri munsi ko Imana yazampuza namwe tugahura. Rwose ni ibyishimo bikomeye mu mutima wanjye n'uw'abayisilamu n'uw'abanyarwanda muri rusange. Ndasabira imbabazi musaza wanjye ufunzwe, afungiwe imageragere, yishoye mu biyobyabwenge, afite abana bato, mama arashaje ntabwo akibashije kubarera, ni njyewe ubafasha ariko nanjye ibyo aho nkura ni hafi ya ntaho nyine ni gake gake. Nabasabaga, narebye kenshi mutanga imbabazi, narebye kenshi muracyazitanga, muzahora muzitanga. Ndamusabira imbabazi ntazongera rwose, kubera Imana ibibafashemo. Mumubabarire aze arere abana be, akorera igihugu, ntabwo azongera. Ibyo abantu b'ubutabera babisuzuma bakareba. Yitwa Nizeyimana Abdul, afungiwe imageragere. Murakoze. Amaze imyaka 7 afunzwe, mudufashije rwose. Arahanywe rwose, byadushimisha cyane. Murakoze. 7 ku by'ibiyobyabwenge gusa. Gusa nta kindi ntiyigeze afungwa, nta nubwo yari yarigeze afatwa na rimwe. Ibyo
murakoze cyane nyakubahwa. Abutabera, take note. protocol bafite mikoro bajyana kuri ruhande ku ruhande rw'inyuma naho tukakura umuntu umwe igira icyo abaza. protocol ishinzwe gutanga mikoro badufasha bagatanga umwanya umwe hariya ku muntu w'inyuma. murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika, mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro, imigisha n'impuhwe by'Imana mubane nabyo. Natwe twese abanyarwanda n'abayisilamu n'abayisilamukazi muri rusange, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nyakubahwa perezida wa repubulika, gerageze muhe n'amagambo kugira ngo kabije ndazikabije. Iki gisibo cyose natekereje mu minsi 10 ya nyuma, natekereje ndamutse mpuye nawe, ndabasabaga ntuye mu karere ka Nyanza, intara y'Amajyepfo, nitwa Dusabimana Afsa. Ikintu cya mbere nabanzaga kubasaba, mfite ibibazo bibiri. Ikintu cya mbere nabanzaga kubasaba, twagize iterambere ry'umusigiti, umushehe wacu yatwubakiye, Nyagasani we amuha ibyiza, Shehe Uthman Kabiriti. Ni intwari, mbona agera ikirenge mu cyawe, kuko ntabwo yikunda, nawe kandi niko uteye. Imana ikomeze iguha ibyiza kandi igumye igushoboze kutuyobora neza. Ikintu nagira ngo mbasabe, yatwubakiye umusigiti, ariko iwacu ni ku gicumbi cya Qur'ani, kandi Qur'ani turayubaha. Dukeneye inkunga yawe, twubakirira abana amashuri, ishuri mbega natwe ry'icyitegererezo, ku buryo igicumbi cya Qur'ani iwacu kizagaragara neza. Ikindi kintu nagwasabaga kindi, muri iyi minsi batwandikiye, barimo batwereza ama message ya mituweli. Ngenda banza nivugire, ni ukuvuga ngo ngiye mfite abana babiri, biwacu ni ntaho nikora pe, nabaga mu cyiciro cya kabiri, ariko natungwe no kubona message, mfite abana banjye babiri, nanjye ningewe ninjye bahagarariye. Ni ukuvuga ngo nagiye kubona ntungwe na message inyereka ngo ngomba kwishyura 2026 ibihumbi 60 bya mituweli, kandi no kuvuga ngo twatangaga 3,000, ariko mu by'ukuri nta bushobozi mfite, sinkora, ngira ikibazo cy'umugongo, mba ndyamye mu rugo, ngira ngo abantu bose biwacu barabizi. None twagira ngo duhe ubufasha, murakoze. Imana ikomeze. Ariko ubufasha bwa mbere bukwiye kuba buriho n'inzego zibishinzwe. Nk'icyo wabigize ntabwo byategereza igihe nzabonekera nkaha cyangwa iki, muba mukwiye kugeraho mubigeza, bikazamuka mu nzego, bikanafasha no kugira ngo igihe abantu baba bagena biriya bigomba gukorwa, bamenye ko hariho abantu nkawe bakwiriye kuba bafashwa. So uburyo wabuze aho kigeza mbere nacyumvise, kandi turaza kubikurikirana, ariko ndagira ngo mvugire n'abandi batari hano cyangwa bafite ikibazo nk'icyawe, baba bakwiye kugira aho bageza ikibazo nk'icyo cyangwa icyifuzo nk'icyo. Haba habaye iki? Waragerageje biranga, byagenze bite? Ku nzego z'ibanze no ku zindi nzego haba hakwiye kuba hari uburyo abantu bumva ibintu nk'ibyo, noneho no mu gufata ibyemezo tukagera aho duhera. Sibyo? Ari hehe wavugaga? Ni ngewe. Byagenze bite? Wabuza undi muntu waganyira kugira ngo bimenyekane abantu muturanyi yaragerageje, bamubwira nyine ko bazabasubiza,
ubwo nagira ngo nyine mbarize muri rusange kuko Okay. njye nari ndwaye. Sawa. murakoze cyane twareba no kuri uruhande rwa hano inyuma protoko yadufasha tukegera n'uruhande mwareza umubyeyi umwe aho ngaho muha ijambo. mwihute mugere vuba turebe ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitwa Masumbuko Leopold Hassani, homoka i Rubavu, mfite imyaka 72. Ikibazo cya mbere ni kimwe gihwanye n'icyuriya mubyeyi abajije cyerekeranye na mituweli. Ubu nanjye banshyize mu agomba gutanga ibihumbi 20 kandi nta mbaraga mfite. Ikindi kibazo cya kabiri nari mfite, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, uyu ni umwanya Imana impaye kugira ngo mbashe kubonana namwe kubera impuhwe yabagiriye, nanjye nkaba nifuza ko mwangirira impuhwe. Nagize icyifuzo cyo kujya gukora umutambagiro mutagatifu, ubu nkimaranye imyaka irenga 3 ariko sinari nabona ubwo bushobozi. None ku bushobozi bw'Imana nkaba nifuzaga ko ibibazo bibaye bibiri rero. Icya mbere ni icya mituweli, icya kabiri ni cy'umutambagiro. Ibyo ubinyuze muri aba ngaba abagomba kuba bafite ibyo byifuzo cyangwa ibibazo ni benshi cyane. Reka turebe uburyo twabinyuzamo. Abayobozi bw'idini n'abayobozi b'izindi nzego mwajya mwumva neza tukareba ibishoboka bigakorwa, ibidashoboka bigasobanuka. murakoze cyane bavandimwe bayisilamukazi duteraniye hano, ndetse namwe mwese twahuriye muri iki cyumba twakira umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Ndagira ngo twigomwe uyu munsi dusoreze hano. Abafite ibyo bifuza ni byinshi, abafite ibibazo bari kubaza ni benshi. Ubutaha insha Allah tuzongera duhure nawe, tuzasubukurira aho twari tugeze, ariko uyu munsi tumuhe umwanya abashe gukomeza gukora inshingano z'igihugu cyacu. Murakoze. Mwakoze cyane, mugire amahirwe mwese.